Haleluya! Reka ngusuhuze, nkwifuriza amahoro y'Imana, wowe ukunda kandi ugakurikirana Byuka Urabagirana umunsi ku munsi. Uwiteka Nyiringabo Imana naguhereza umugisha, Uwiteka Nyiringabo Imana nakwagurira imbago, Uwiteka Nyiringabo Imana nagukomereze amaboko. None turi ku wa gatatu, itariki ni 22, ukwezi ni ukwezi kwa karindwi, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice byaho ni 51, turahera ku murongo wa 21. Kadusome mu izina rya Yesu Kirisito. Haranditse ngo: "Nuko rero noneho umva ibi, yewe urengana ugasinda utanyoye vino, umva ibyo Uwiteka Umwami wawe kandi Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayo iti: Dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya, aricyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki, ntuzongera kukinyweraho ukundi. Ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga, bakakubwira bati: Rambarara tukugende hejuru, nawe ugatega umugongo wawe nk'ubutaka cyangwa nk'inzira y'abagenzi." Haleluya! Bivuze ko Imana y'amahoro yururukiye ku buzima bwawe. Umva icyo Imana ica imanza zitabera ivuganye nawe. Iravuze ngo: "Yewe umaze igihe urengana we, ugasinda utanyoye vino." Haleluya! Hari abantu bamaze igihe barenganya ubuzima bwawe, umaze igihe hari akarengane kakuriho, ariko Imana y'amahoro iravuze ngo: "Yewe urengana we, yewe warenganaga ugasinda utanyoye." Haleluya! Uwiteka Nyiringabo Imana avuganye nawe aya magambo ngo iki ni cyo gihe ngo Imana y'amahoro igukureho akarengane. Wararenganyijwe, abantu barakurenganya, bakurenganya ntacyo wabatwaye, bakurenganya ntacyo wabagize, ariko Imana y'amahoro iravuze ngo izanywe no kugukuraho akarengane, izanywe no kugukuraho akarengane. Hari abantu bakwambuye ibyawe, baraguhuguza, barakuriganya, ariko akira gukurwaho akarengane n'Imana. Imana irakurenganuye. Hari imanza Imana ikuburaniye, hari imanza wari urimo uburana, abantu bakurenganya, abantu baguhuguza, abantu bashaka kugutwara ibyawe, bimwe waruhiye, bimwe wakoreye, barimo baraguhuguza bashaka kugutwara ibyawe, ariko Imana iravuze ngo igukuyeho akarengane. Jambo riravuze ngo: "Yewe urengana we, ugasinda utanyoye." Buriya akarengane gatera umuntu gusinda, gatera umuntu amaganya. Abantu barakurenganya ukagaragara nk'umusinzi, abantu barakurenganya ukagaragara nk'umuntu wananiwe, abantu barakurenganya ukagaragara nk'umuntu byacanze kubera kurenganywa gusa, kubera kurwanywa gusa. Abantu barakurenganya, hari abantu bakurenganya, hari abantu bamaze igihe barenganya ubuzima bwawe, hari abantu bamaze igihe bagutuka, bagusebya, bakumwaza, bakuvuga nabi. Amagambo yabaye menshi ku buzima bwawe. Muri kampani aho ukorera abantu barakurenganya, hari abantu bakureba nabi, ntacyo wabatwaye, ntacyo wabagize, ariko bakakureba nabi, nta kintu wabakoze, ariko bakakureba nabi. Ariko umva nkubwire, Imana ije kugukuraho akarengane, Imana ije kugukuraho igisuzuguriro, Imana ije kugukuraho uwo mubabaro, Imana ije kugukuraho ako gahinda. Akarengane karashize, akarengane karashize. Humura mama, humura papa, Imana igukuyeho akarengane. Uzi akarengane ko gusuzugurwa mu muryango, bakakurobanura mu bandi, ukaba igicibwa, abandi bagazamurwa, abandi bagatumirwa mu bukwe, abandi bagashyirwa imbere, ariko wowe ukarengana? Uzi akarengane abantu bagahabwa iminani, wowe uwawe bakawukwima? Uzi akarengane ko gusaba akazi ukagatsinda, ariko kagahabwa abandi? Uzi akarengane ko kuba uri mu rugo wubatse ariko ntuhabwe agaciro? Yewe, warenganaga we! Imana iravuze ngo ije kugukuraho akarengane. Akarengane karashize mama, akarengane karashize papa, akarengane kararangiye, akarengane kararangiye. Imana igukuyeho akarengane. Yewe, umva ibi ngibi, yewe urengana ugasinda utanyoye vino, umva ibyo Uwiteka Umwami wawe, haleluya, Uwiteka Umwami wawe, ntabwo ari njye mbivuze, Uwiteka Umwami wawe niwe uri kuvugana nawe. Imana isumba byose, Kirisito w'Umwami Imana niwe uri kuvugana nawe. Umva ibi ngibi mama, umva ibi ngibi papa, umva ibi bintu, umva ibi ngibi. Yewe warenganaga, yewe watsikamirwaga n'imbaraga z'umwijima, yewe, Imana iravuze ngo igukuyeho akarengane. Imana iravuze ngo igukuyeho ikimwaro, haleluya. Ngo Imana yawe iburana urubanza rw'abantu bayo, haleluya. Imana irakuburaniye. Ariko wamanutse muri comment ukandikamo uti: "Nakiriye gukurwaho akarengane." Imana igukuyeho akarengane. Manuka ujye muri comment wandikamo uti: "Nakiriye gukurwaho akarengane." Akarengane kararangiye. Akarengane kari kari ku buzima bwawe, Imana iravuze ngo kararangiye. Akira gukurwaho akarengane n'Imana. Ngo Imana iburana, mu yandi magambo Imana irakuburaniye, mu yandi magambo Imana irakuvuganiye, mu yandi magambo Imana iguhagazeho, mu yandi magambo Imana ikugiye imbere, mu yandi magambo Imana igukuyeho umutwaro, mu yandi magambo Imana igukuyeho uburetwa, mu yandi magambo Imana iciye inzira. Iki: "Dore nkwatse igikombe cy'ibidandabiranya, aricyo gikombe cy'umujinya wanjye wari ufite mu ntoki, ntuzongera kukinyweraho ukundi. Ngishyize mu biganza by'abakurenganyaga." Imana itugirire neza. Hari igikombe cy'ibidandabiranya Imana ivanye mu ntoki zawe. Hari igikombe cy'agahinda, hari igikombe cy'umubabaro, hari igikombe cy'agasuzuguro Imana ivanye ku buzima bwawe. Imana igukuyeho igikombe cy'ibidandabiranya. Yo Mana we, haleluya! Ayiwe, shimwa Mana, kuko ndamahoro we. Mutima wanjye, himbaza iyo Mana. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana ikwatsa igikombe cy'ibidandabiranya. Icyo gikombe cy'ibidandabiranya, hari ibintu byakudandabiranyije: ubukene, igikombe cy'ubukene, igikombe cy'amadeni, igikombe cy'abarozi, igikombe cy'uburwayi. Imana igukuyeho icyo gikombe, igikombe cy'agahinda. Imana igukuyeho icyo gikombe. Imana igukuyeho icyo gikombe. Imana igukuyeho icyo gikombe. Imana igukuyeho icyo gikombe. Igikombe cy'agahinda Imana ikigukuyeho. Igikombe cy'umubabaro Kirisito wabambwe akigukuyeho, akigukuyeho. Akwambuye igikombe cy'ibidandabiranye. Umva, noneho aragifasha, agishyize mu biganza by'abakurenganyaga, agishyize mu biganza by'abakurwanyaga, agishyize mu biganza by'abagutsikamiraga. Hari abantu bagutsikamiraga, hari abantu bakurwanyaga, hari abantu bavugaga ngawa, bavuga ngo ntaho uzigeza, bavuga ngo ntacyo uzimarira. Ariko Imana igukuyeho igikombe, igukuyeho ako gasuzuguro, igukuyeho uwo mubabaro. Akira kugirirwa neza n'Imana. Gishyize mu biganza by'abakurenganyaga, bavugaga ngo rambarara tukugende hejuru, baravugaga ngo rambarara, bavugaga ngo uzaseba uzamwe zonima shando wiribirifa. Yesu we, bavugaga ngo uzaseba, bavugaga ngo uzamwara, bavugaga ngo bizagucanga, ariko Imana y'amahoro irabicanguye. Akira kugirirwa neza n'Imana, akira kurengerwa n'Imana, akira ubutabazi bwihuse. Mana, ndagushima ko utabaye ubwoko bwawe, ndagushima ko ukuyeho abantu imitwaro, ndagushima ko ukuyeho abantu uburetwa. Mana, ndagushima ko uciye inzira ahatari hari inzira. Abantu baremeye amashimwe, abantu baremeye ubuzima, abantu baremeye impinduka, abantu baremeye gukomera. Abantu baremeye kwaguka, abantu baremeye gutera imbere, abantu. Haleluya! Kirisito we, Kirisito we, Kirisito we, Kirisito we! Ubambye amahema, icyubahiro n'ikibi cyawe. Ubambye amahema, Jehova, ubambye amahema, Mwami w'abami. Ndagushima Kirisito, ndagushima Jehova, ndagushimira imirimo yawe, ndagushimira ineza yawe, ndagushimira urukundo rwawe, ndagushima ko uri Umwami w'abami. Ujya uvuga bikaba, wategeka bigakomera. Hirya yawe nta yindi mana. Uko wari uri kera, na n'uyu munsi niko ukiri. Uko wakoraga ibikomeye, na n'uyu munsi niko ukibikora. Ndagushima Jehova, ndagushima kutabara, ndagushima kurengera. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe niryamamare. Murengezi w'ubugingo, icyubahiro n'ikibi cyawe. Amen. By'ukuri urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Uwiteka Nyiringabo Imana akurwaniriye urugamba, Uwiteka Nyiringabo Imana arakuburaniye, kandi Uwiteka akugiye imbere, ataringaniye araharinganije. Aguciriye inzira, agukuyeho uburetwa kandi agukuyeho igisuzuguriro. Imana y'amahoro iguhereza umugisha. Imana iguha umugisha wowe ugiye gusharinga buno buhanuzi. Busharinge byibuze abantu batanu. Ugisharinga abantu batanu, Imana iguha umugisha. Ukibasharinga, Imana ikwagure. Ukibasharinga, Imana iguhindurira amateka. Ukiyasharinga, Imana ikunezeze. Ukibasharinga, Imana igusetse. Ubuzima bwawe Imana ibuhindure kandi ubuzima bwawe Imana ibugire bushya. Kora subscribe niba utarayikora, kanda like, comment yawe nayo ni ingenzi. Vuga ngo "Nakiriye kurenganurwa." Imana ikurenganure. By'ukuri urabagirane, kuko umucyo wawe uje. Shalom, shalom.